ngaruke ku kantu gato cyane kitandukaniro ry'umusore n'umuhungu. Uraza kumbwira uti umusore n'umuhungu batandukaniye hehe? Reka umusore nze kubikoresha kuri terime mu cyongereza twakwita nka real man, umugabo nyamugabo, umusore nyine nyamusore, wa wundi abakobwa bifuza kuba bari kumwe nawe mu rukundo, wa wundi uryoshye urukundo, wa wundi mama muri kumwe nyine ukumva ntabwo yifuza yuko mwarekana, ukumva mwagumana, ukumva uri proud, ukumva uranezerewe, ukumva ibintu byose mu rukundo biri kugenda neza. Hanyuma umuhungu ni wa wundi nyine mu rukundo uzakagutesha umutwe ukibaza are you mature, ha? Ukabona ntarakura, ukabona oh my god, yeah, ni muri iyo sense. Umusore rero, umusore burya ni wa muntu utarakazwa n'ibyo umukobwa amubwira, ni wa muntu utarakazwa n'ibyo umukobwa akora, ni wa muntu caprices z'abakobwa nyine yumva yuko zigomba kubaho akavuga ati nyine umukobwa ni umukobwa nyine, ibi ngibi batabikoze nta kundi byaba bimeze, abyakira gutyo ubuzima bugakomeza kandi akumva ntabwo bimuhangayikishije nta kibazo bimutwaye. Umusore nyamusore ubundi ntateshwa umutwe no kuba umukobwa bakundana ari smart cyangwa se ari intelligent azi ubwenge bwinshi, kubera yuko wa muhungu we hari abantu usanga bahangayikishijwe nuko abona umukobwa asa naho amurusha ubwenge, buri gihe agahora ameze nk'ahangayikishijwe no kuba umukobwa yaba amusoma mu mutwe. Uyu nguyu umusore ntabwo ibyo ngibyo bimutesha umutwe, ahubwo bimurushaho kumushimisha kubera yuko abazi ko bizamugirira akamaro, kubera ko bazi ko uyu mukobwa azamuha ibitekerezo byinshi, kubera yuko azi yuko iterambere ry'uyu mukobwa nibagumana mu rukundo cyangwa se bakagira n'iyindi mishinga bakorana yo kubana bizaba ibye. Ntahungabanywa rero no kuba umukobwa ari we umurusha kashi cyangwa se ngo aba amurusha iterambere, tuvuge kuba yakundana n'umukobwa wamaze gutangira kubaka amazu, ufite business yihagazeho cyangwa se ufite n'ibindi, ibyo ngibyo ntabwo bimuhungabanya iyo ari umusore nyamusore. Ndakubwira ngo ikindi kinini nkivuga ntugifate nk'ikintu cyoroshye, hari umusore ushobora gutangira guhuvugana n'umukobwa bamubwira bati uyu nguyu afite amazu angahe cyangwa se afite business abereye CEO, agahita avuga ati ibyo ngibyo ntabwo nabishobora, cyangwa se bajyana mu rukundo uyu muhungu yakwemera kubana n'umukobwa mu rukundo umeze gutya akazamutesha umutwe muri sanse ndi bukubwire mu kanya. Hanyuma umusore nyamusore, wa musore umuntu yishimira kubana nawe mu rukundo, ntatinya kuganiriza umukobwa atiyoberanya mu biganiro, abawe ntabwo azana ibintu byinshi, ibintu byose biba byoroshye kubera yuko kuri we kuba ari we ntacyo bimutwaye, kandi kuba ari we nibyo bituma umukobwa bari kumwe status yaba ariho yariyo yose niyo ngiyo nyine yamukundiye niyo yamushimiye. Bityo rero kubera yuko uyu muhungu ajya mu rukundo kandi urukundo n'umukobwa agiyemo akabasha kubona izo potential z'uwo mukobwa kandi ntizimuhangayikishe ntizimuhungabanye, bituma ashaka buri gihe iterambere rya wa mukobwa bakundana, ntabwo ashaka kumusubiza inyuma, arashaka gukomeza gutera imbere nta kibazo ntacyo bimutwaye, bityo abasha kumutega amatwi, abasha kumwigiraho, abasha kumwumva, ibintu byose biba bimeze neza iyo uri kumwe n'uyu musore nyamusore mu rukundo. Uyu musore rero abakobwa benshi bagira amahirwe yo kubana nawe mu rukundo barabyishimira cyane, birabanezeza kubera yuko nyine bahita bagira urukundo nyine ruryoshye. Umuhungu rero, ikibazo cy'umuhungu cyo kubana n'umuhungu mu rukundo, ibintu byose abashaka kwihagararaho, ibintu byose abashaka kwerekana ko ari we ufite ukuri, ko ari we ugomba gutegeka, ko ari we ugomba kwerekana ibikorwa n'ibidakorwa, muri rusange namugereranya nka kwa kundi mu Rwanda dukunda kuvuga ngo kera bari abategetsi ubu ngubu n'abayobozi. Iyo ushaka gutegeka ku ngufu ni ukubera ko uba ufite insecurity, uba ufite ubwoba yuko ibintu ugiye kuvuga utabihagazeho neza cyangwa se bitari bukurikizwe cyangwa se bidafite na logique, ariko iyo wizeye neza uri gutanga uzi ko ibintu bigomba kugenda gutyo kandi wiyizeye n'abantu uri kubwira uvuga ngo nabo barakwizeye barakuzi nk'umuyobozi wawe, ntabwo bigutesha umutwe. Ni nk'uko nguko rero mu rukundo uri kumwe n'umusore wiyizeye umeze neza, ntabwo ashika kuruba mu mutegetsi, arubamo nk'umuyobozi niba ariko nabivuga, ibintu byose biba biryoshye, ibintu byose bigenda kuri gahunda, ntagarakazwa n'ubusa, ntabwo ashika kukuyobora, ntabwo ashika kugukura mu ndoto zawe ngo kuganishe muze cyangwa se ngakubwire ngo rekeraho ngo guma mu rugo ngo mfite amafaranga ngo nzaguhahira ngo nzaguha ibyo ushaka ngo nongo ntabwo ari ngombwa ko ibi ngibi ubikora. Niba ukundanye n'umukobwa ucuruza mu kabari ni urugero, aho kugira ngo uhite wumva yuko uvuga ngo nongo amafaranga ngo wakoraga mu kabari nzayaguha, ukamenya ko nyine wamukunze kubera ko ari aho yakoraga kandi niba abishaka atari we ushaka kubivamo, ntabwo ukwiriye kuba ubimukuramo, ahubwo ukwiriye kuba umutrusting uko ameze mukabibanamo, niba ari n'inama uzajya umugira cyangwa niba n'ibindi muzajya muganira cyangwa niba nawe azajya aza kukuganira mukabifatanyamo ukurikije ibyo yifuza, kurusha kuvuga ngo uri guhita
guhita ubimukuramo ngo kubera yuko ngufite ngo amafaranga iyo ngiyo ni insecurity my friend insecurity niyo ibiri kugutera ibyo bintu